WhatsApp Kigali, WhatsApp Rwanda, WhatsApp EAC. Reka mwese mbasuze kabisa, uyu ni wa muhungu wanyu, ni MC The Soft Dancer aka The Hottest Titi Papa Official Selector Badman once again, the Africa, peace of mind, peace of my life. Assalamu alaikum my people. Uyu ni MC The Soft, mwavugana kuri YouTube banyita The Soft OG. Uragenda ugahita ukandaho, ugahita ukora subscribe, ugafungura inzogera ya mbere, and then ikiganiro cyangwa se banga yose ngiye nku Biso Fresh ugahita uyibona 5 kwa 5. Iba ari moto kwa moto tu. None uyu munsi kabisa nababwira ngo n'ubutamo 5 kwa 5 turi kumwe. Already ngiye nikatishije imihanda. Ni ya gahunda yanjye mwese muri gushona tu hano imbere ya kamera, urumva mfite umuhungu ni urenze muri Rwamagana, hapa ni Kigali. Twamusuye, twamusanze ahantu street gutya n'iki yipo yari aho ngaho, n'iki nabirenze nta n'ibyadanje mwese simubizi wagwane mwese murafata fresh. Ariko noneho ngewe nsanzwe muzi ko abantu bigeze kunda burabarambira ati buryo uramukoboyi, uramujama, uramuji wawe n'iki n'umuhanzi. Yo bro, nje nayo nifuje kumwegera, ndamwegera fresh nitonze, nta bintu byadanje nta n'ikintu cyo kubikomeza tu. My people, nje noneho n'abatindi reka manze mutemo tubumva abanze abibwire. Eyo bro, ngaho igaragaze twumve ibyari byo ngo ni ibiki. Ibihe byarahindutse nahindukanye nabyo, inshuti nahinduye nkigera mu biryogo, kadagi zitazibyo zirimo nataye huzu ntangira haso atigeza nyuramo, ibimba mona nze gukwepa koko n'umugisha. Ndashima Imana yonyine yampaye gift nk'iyi, indoto narose ndi mutubu nzigeze kure, bitambo ntamba nibyo pere kongira umugabo. Ndakora ntitake ku bwabo bw'ama Babylon mu mikino, ntunzane muzungu kumpamagaje fezi fonda katira since tuza sindimo birimo wamfata uko refu yanjye ntikinirwa mona ubwo navuye toto refu kepo na byose byinshi ndi muto, hina nyinshi ndi muto nkurabuye wakumirwa imikino wayireka. Nigize rera moni zera nohora izindi zose numbaze ubase kama nayo bro, rasta mfite impfunyiko itikurishire nyoko ndikoza ubwonko nitam kadage nitwa huzayo kodode kwibifata uko ufite imbaduko ibuku rwandiko nakwandikiye turiko urahita uhindura inzira. Nigga gang. Yes, alright. Umuhungu mukuru kabisa, nje murabizi neza ko nje nta kintu nigeze mvuga, nacecetse bro. Iyi mirongo bimeze bite? Mutubwire muri comment wagwane ngo bimeze bite fresh. Iyo amazina bakwita ndero sasa je banyita Stino Magovi man, VLG kabisa ni mu French. Ukoresha social media zingahe bro? Ni imwe gusa man. Ukoresha ntago ari imwe gusa man. Ni dutemo baba tubwire byari byo. Urumva YouTube, Instagram, audio magajo nzayifungura kabisa. YouTube ni Stino Magovi MyG. Kuri social media zose akoresha Stino Magovi. What's up my people? Okay, reka nje mbasuze ni MC The Soft, murabizi ni wa muhungu iwanyu uba witeguye kubagezaho banga za buri munsi zishyushye zimeze meza zifite fresher cyane. Urumva nje no nababwiye ati reka manze nsuza abajama bose, urumva ebana big up ku bajama bose babyuka mu gitondo bajya guhiga ibiceri kugira ngo inkumi ziri hanze ngaha zitabacishamo ijisho. Reka nsuze ni ibyuki, urumva mbibwira ibyuki byuka mu gitondo bijya gutigita kofi kugira ngo abatipe bari hanze ngaha batabancishamo ijisho fresh. Ariko niyo gahunda nge ngomba kujya mbashoza buri munsi ku mihanda street, narakemeje bro. Iyi mihanda turi kumwe fresh, na ndi kumwe n'umuhanzi bamwita Stino Magovi. Okay, nababwira ngo iyi ni part 1, and then next week cyangwa se mu minsi mikiri imbere then tugomba kuzabatamo full acapella ya danje tu iri hejuru fresh. Bro, nakubwira ngo thank you. Ndabeshya ariko ubundi tutagiye kuri ubundi buhagaza ngahire ntagutunguye gutya fresh muri quartier, ariko ntago uko byagenda kose umuhanzi aba ameze neza, abahora ari smart, afite fresheri. Ngiye nagusuye ndabona uhagaze cyangwa kitoroshye, gerageza udutemo gake, udutema gasample guturuka hasi kugera hejuru kubitira cyane imwe uvuga ati ngiye mise nambara yangaya bro. Kuri style wapi? Kuri style wapi? Jamani nabidanje bya bro. Nabonye dread ku mutwe, nabonye kepo, nabonye kiniki. Urumva ya migisha ya Nyagasani nyine tu. Ya migisha ya Nyagasani. For sure. Already. Ariko rumeze neza. Antene none utegura ibintu byawe neza, urumva icyo ugiye gukora mane no kugira uterero man, no kubwira abajama bakagufollowinga, bakaguha subscribers, like na comment, antene bakagutamo bakagukurikira fresh. Sikubya meze simani ibyana danger nakubwira ngo hard work ahubwo ndikuba kuru ndikubabwira ati biti bamwita Stino Magovi, no muhungu mukuru arazwi muri from Ghana to Kigali Rwanda. Siko bimeze simani
yebana iyi industry tuyifate neza cyane, abashaka kuyizimya tubatehuza urumva, tubate hanze byadanje, ubundi twebwe dukora ibyacu tumeze neza fresh cyane. Ni neza cyane. Okay, ndakeka no ibintu byose bibaye check urumva. No ujye ukomeza ibintu nakubwira ngo courage. Oh bro, we are out. Uyu ni MC The Soft, mwavugana kuri YouTube banyita The Soft OG. Uragenda ugahita ukandaho, ugahita ukora subscribe, ugafungura inzogera ya mbere, and then ikiganiro cyangwa se banga yose ngiye nku so fresh ugahita uyibona 5 kwa 5. Iba ari moto kwa moto tu. And then bro, nababwira ngo big up, turi kumwe all the time. Yeah. Okay, for sure.